kibogora iyo macinya yica abantu maranje none urumva cyo cyorezo ndaguma kujya gutanga amasakramento mu bitaro noneho none abaganga bafite ubwoba padiri nanjye ujya gutanga amasakramento mfite ubwoba kandi abantu bari gushira pe nageze muri sare bari barimo bageze nko kuri 40 nabaze umuntu nti ngaho mbwira ibyaha byawe ati inyama ziri gushya undi namubaza nti ati ibyaha byawe ati ya penitensiyo undi namubaza nti mvuga mbwira ibyaha byawe ati turashize none mbonye ngira ntya ati mwese mwicuze ku mutima mbaha absolution publique absolution ya rusange kuko nabonaga bitari gushoboka. Kuva akiri mutoya, ubuzima bwa Padiri Ubaldi bwari bushinze imizi muri Kiliziya ya Katolika. Padiri Ubaldi yabatirijwe muri Kiliziya ya Katolika ari uruhinja ku kwezi kumwe gusa akivuka. Ni ukuvuga yuko yabatirijwe mu gihumbi kimwe 1955 mu kwezi kwa gatatu kubera ko yavutse mu kwezi kwa kabiri. Amashuri matoya yize mu bigo by'abihaye Imana Katolika ayabanza yigiye i Rwabidege kuva mu gihumbi kimwe 1962. Kugera mu gihumbi kimwe 1968 ayisumbuye yatangiye mu iseminari ntoya y'imibirizi ayakomereza mu iseminari ntoya yitiriwe Mutagatifu Pio wa cumi ku Nyundo. Kugera mu gihumbi kimwe 1973 yize mu iseminari yo ku Nyundo kugera mu gihumbi kimwe 1973 ubwo yahungiraga i Burundi. Ibibazo by'ivangura ry'amoko byari mu Rwanda ntago byamworoheye. Mbere y'uko mu mwaka w'igihumbi kimwe 1960 byamutwaye umubyeyi we se umubyara. Bwari ubuzima bukomeye cyane guhigwa kandi akiri mutoya. Ibintu byakomeje gukomera kugeza ubwo mu gihumbi 1973 yaje guhungira i Burundi. Ajya kuharangiriza amasomo yo mu iseminari ntoya, yaje kugaruka mu Rwanda mu gihumbi kimwe 1978. Ahita akomereza amasomo yo mu iseminari nkuru y'i Nyakibanda ayirangiza ajya guhabwa ubupadiri. Hari ku itariki 22 Nyakanga igihumbi kimwe 1984 umuhango wabereye iwabo kuri paruwasi ya Mwezi. Padiri Ubaldi yagizwe padiri mu gihumbi kimwe 1984 ubwo yari afite imyaka 29 y'amavuko gusa, bisobanuye ko yari amaze imyaka 36 ari umupadiri atabariyemo imyaka yamaze abyigira. Ubuzima bwe hafi ya bwose bujyanye n'iyobokamana. Mu myaka yose yamaze yagiye akora imirimo myinshi itandukanye, imwe muri iyo ngiyo yashimwaga n'abantu benshi. Padiri Ubaldi yarihiye amashuri abana y'ababisha umuryango we muri Jenoside. Muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe 1994 yabaye padiri ari umupadiri muri paruwasi ya Nyamasheke, nubwo nyuma yaje kwimurirwa muri paruwasi ya Mushaka. Iyi paruwasi ya Mushaka yaje no kwibera umupadiri mukuru kuva mu gihumbi kimwe 1999. Twabibonye ko se yishwe mbere ya Jenoside mu mwaka w'igihumbi kimwe 1960, ariko nawe yaziraga ubwoko bwe ko yari umutotsi. Ndetse icyo gihe nibwo padiri yaje guhunga ajya i Burundi, ariko aza kugaruka mu Rwanda nyuma y'uko arangije amasuri y'iseminari i Burundi. Gusa yaje asanga ibintu bimeze nabi cyane mu Rwanda, ivangura rishingiye ku bwoko ndetse n'ibindi byari bigihari mu gihumbi kimwe 1994, umwaka nyirizina Jenoside yabayemo. Yatwaye umubyeyi wa padiri Ubaldi Redi nyina wari usigaye hamwe n'abandi bo mu muryango we, ariko abamwishe yaje kubababarira. Abana bamwishe benshi yaje kubarihira amashuri. Padiri avuga ko gutanga imbabazi ari kimwe mu bintu bikomeye yakoze mu buzima bwe, kuko byatumye abasha kubona icyo bise amahoro yo mu mutima. Padiri Ubaldi Rugyangoga twariyunze biturutse ko nagize uruhare mu rupfu rw'abantu bo mu muryango we. Afata umwanzuro aravuga ati uriya mugabo afite ikibazo kubera yuko ari mu buroko, kandi umudamu we yarapfuye ariko afite abana. Ngomba kugira ikintu nkora kugira ngo nerekane ko imbabazi namuhaye nazikuye ku mutima. Nibwo rero yafashe umwanzuro wo gufata abana banjye abarihira amashuri. Abigisha basaba imbabazi, yafata n'umwanya wa mbere wo kwigisha abacitse ku icumu rya Jenoside. Asanga nyine i Mushaka hari ibintu byo gucagagurana, hari ibintu nyine byo kudashyikirana, umuntu tu yaranyiciye undi yaranyiciye. Nuko atangiza rero biriya bikorwa by'ubumwe n'ubwiyunge. Urebye niba wazanye igitekerezo cy'uko abantu bahemukiranye, abantu bagiriwe nabi bakongera kubana nk'abanyarwanda. Niwe wazanye gahunda ya sinode ndetse na gacaca nkirisitu, ese yatangiye gute uyu mugambi mwiza abantu bagiriwe nabi
bongera bakongera kubana nk'abanyarwanda. Ndigisha ku gutanga imbabazi kuko nari nkurikije amasomo umuhanuzi Isaya yari katwa naheraga ku byiza umuhanuzi Isaya yashishikarizagamo abantu basaba guhinduka. Noneho nibwo nigisha gutanga imbabazi, nigisha gutanga imbabazi mvuga ko abarokotse bagomba kwishaka mu imbaraga bagatanga imbabazi ariko gusa n'Imana. Ndumva umuntu Kristo umwe ese avuga kuvuga kinwa, noneho ikoraniro yarandutse. Ariko noneho mfite numva ndanishimye kuko niba yarandutse nuko ari yakurikiye, nuko yumvaga ni kwigisha ikibyimba. Ibibyimba bigenda bituragurika cyangwa se bisebe ndi kugenda bitsira, ati funga kimwe adashaka kubyumva. Ariko nkibaza yaje gukora iki, kuki yari yaje? Byo byose iyo umuntu yigisha aravuga ati ntabyumvise, none biriya bigiriye kuko yari akomeretse. Ariko buriya aragenda abitekerezaho nyuma y'ukwezi, nyuma y'amezi abiri muzumvikana. Urumva hari abagutukaga, umuntu yaburaga imbega ukabyifatamo. Ndega no kugucira urubanza, bamwe bati aradukomeretsa, abandi wamamaye cyane mu Rwanda no hanze kubera umwanya udasanzwe afite wo gusengera abarwayi bagakira indwara zirimo n'iz'ubumuga bunyuranye. Amaze kwitaba Imana nyuma y'igihe kinini arembeye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yari agiye kwivuriza arwaye icyorezo cya COVID-19 cyamwangirije umwanya w'ubuhumekero cyane cyane ibihaha. Amakuru ahari avuga yuko icyorezo cya COVID-19 padiri yakirwaye agashyirwa ku mashini zimwongerera umwuka mu bitaro. Abaganga baragerageje virusi isa nk'aho inamushizemo, ariko imushiramo yaramaze kwangiza bikomeye cyane inzira ze z'ubuhumekero z'ibihaha, zarangiritse bikomeye cyane ku buryo n'ubundi yari igisenzegere. Abaganga baguye no gusanasana amagara ye. Mu minsi yashize hari video yagaragaje Padiri Obaridi aryamye mu gatanda ko kwa muganga, bigaragara yuko yazahaye cyane, asa naho yataye ibiro ku buryo bugaragara, kandi mu maso agaragara nk'uwacitse intege rwose. Ku byo niyo video yafashwe avuga iminota igera kuri 5 nabwo igeze abyuka mu gatanda ko kwa muganga, kuvuga nabwo ijwi wumvaga ko risohoka mu buryo bugoye cyane. Dore uko Padiri Obaridi yavugaga icyo gihe. Yabatirijwe muri kiliziya nyuma y'ukwezi kumwe akivuka mu 1955 mu kwezi kwa gatatu, kubera ko yari yaravutse mu kwezi kwa kabiri. Amashuri nayo yayize mu bigo by'abihaye Imana Katolika, abanza yigiye i Rwabidege mu 1962 kugera mu 1968, naho ayisumbuye yatangira muri seminari ntoya Imibirizi, ndetse nayakomereza mu seminari ntoya yitiriwe Mutagatifu Pio wa 10 ku Nyundo. Kugira mu 1973 yize mu iseminari yo ku Nyundo, kugira mu 1973 ubwo yahungiraga i Burundi. Ibibazo by'ivangura ry'amoko byari mu Rwanda ntago byamworoheye, mbere y'uko mu mwaka w'1966 byamutwaye umubyeyi wese umubyara. Bwari ubuzima bukomeye cyane guhigwa kandi akiri mutoya. Ibintu byakomeje gukomera kugeza mu 1973 yaje guhungira i Burundi, ajya kuharangiriza amasomo ye mu iseminari ntoya.
yaje kugaruka mu Rwanda mu 1978 ahita akomereza amasomo ye mu iseminari nkuru ya Nyakibanda maze ayirangiza ajya guhabwa ubupadiri hari ku itariki 22 Nyakanga mu 1984 umuhango wabereye iwabo kuri paruwasi ya Mwezi. Padri Obaridi yagizwe umupadiri mu 1984 ubwo yari afite imyaka 29 y'amavuko gusa, bisobanuye ko yari amaze imyaka 36 ari umupadiri. Utabaremo imyaka yamaze abyigira, mbese ubuzima bwe hafi ya bwose bujyanye n'iyobokamana. Muri iyi myaka myinshi yamaze ari umupadiri, yagiye akora imirimo itandukanye, imwe muri iyo ngiyo yashimwaga n'abantu benshi. Padri Obaridi yarihiye amashuri abanza ababyeyi bishe abana bishe ababyeyi be bishwe mu 1994. Padri Obaridi yari mu paruwasi ya Nyamasheke nyuma aza kwimurwa muri paruwasi ya Mushaka. Iyi paruwasi ya Mushaka yaje no kwibera umupadiri mukuru kuva mu 1999. Twibonye ko se yishwe mbere cyane ya Jenoside mu myaka y'igihumbi 1960, ariko nawe yazizwaga ubwoko bwe ko yari Umututsi. Ndetse muri icyo gihe nibwo padiri yaje guhunga ajya i Burundi, ariko akaza kugaruka mu Rwanda nyuma y'uko arangije amashuri y'iseminari ye i Burundi. Gusa yaje asanga ibintu bimeze nabi mu Rwanda, ivangura rishingiye ku moko n'ibindi byari rigihari. Mu 1994, umwaka nyirizina Jenoside yabayemo, yatwaye umubyeyi wa Padri Obaridi, nyina wari usigaye, hamwe n'abandi bantu bo mu muryango we. Ariko abamwishe yaje kubababarira, abana bo bamwiciye benshi abarihira amashuri. Padri Obaridi avuga ko gutanga imbabazi ari kimwe mu bintu bikomeye cyane yakoze mu buzima bwe, kubera ko byamufashe kubona icyo yise amahoro yo mu mutima. Kandi ko icyare gatozi ko nta ugomba kugihora cyangwa uhore cyaha umwana cyo ise yakoze. Niba umuntu yarakoze cyane ugomba kumurebera mu ishusho yase cyangwa se undi muntu uwo ari we wese yashinze n'icyo twishe sinode cyangwa gacaca nyirisitu atera intambwe yo kubabarira bamwiciye, ndetse aba mukangurambaga w'umwe n'ubwiyunge muri diyosezi ya Cyangugu yigisha abantu kubabarira no kongera kubana neza nk'umuryango. Ni umwe mu bantu bagize uruhare rugaragara mu gucengeza mu Banyarwanda ubumwe n'ubwiyunge biciye mu nyigisho avuga ko ari iz'ukwemera za Kiliziya Katolika, akabihuza no kubabarira ndetse no kwigisha abakirisito muri Kiliziya. Padri Obaridi yajyaga no muri za gereza akajya kwigisha abagororwa gusaba ndetse no gusaba imbabazi abo bakoreye ibyaha, ndetse akanahindukira akajya gusaba abaturage ko nabo bagira umuco wo kubabarira ababakoreye ibyaha. Muri uwo mujyo guhuza abakoze ibyaha n'ababikorewe akabigishiriza hamwe umumaro w'imbabazi, ubundi barangiza bakazihana. Yatoje abantu benshi kwirega no gusaba imbabazi, anatoza n'abandi gusabwa imbabazi no kuzitanga. Byahere muri paruwasi ya Mushaka aho yakoreraga, aza kuzenguruka diyosezi yose ya Cyangugu yigisha ibi ngibi. Impano ye yo gukiresha amasengesho abafite ubumuga n'ubundi burwayi butandukanye yaje gutuma uyu mupadiri yamamara mu Rwanda no mu mahanga. Uretse kuba mu Rwanda byari bimaze kumenyekana, ndetse akaza no kwamamara isengesho yavugiraga mu Ruhango ahitwa kwa Yesu Nyirimpuhwe. Padri Obaridi yagiye akiza indwara nyinshi zananiye abaganga, akanavura ubumuga budasanzwe abantu babanaga imyaka myinshi. No mu mahanga yakoraga nk'ibi ngibi bari bamaze kumumenya, kubera ko mu mpera z'ibihumbi 2015 yagiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aza gusubirayo mu 2016 nabone nabwo agiye kuvura. Yagendaga hirya no hino mu mahanga yose abasabira isengesho ryo gukiza, ariko akanabwira ko gutanga imbabazi ari ngombwa. Padri Obaridi wari ufite impano cyangwa se ingabire yo gusengera abarwayi bagakira, yavugaga yuko iyo yabaga ari gusenga hari ibyo yarekaga, ndetse we akaba bireba nk'ureba filime. Gukiza abarwayi ntabwo ubwe yabyitiraga, ahubwo yavugaga ko ari ibikorwa bikorwa na Yesu nk'uko yabikoraga na kera, hanyuma akavuga ko na mbere y'uko ajya mu ijuru Yesu yabisigiye ubushobozi abamwizera. Nono mbonye bita yaranye ati mwese mwicuze ku mutima mbaha association publique association ya rusange, kuko nabonaga bitari gushoboka kubaha penitensia bari kuvuza induru, ariko nanjye mba amasakramento ndahabuka abantu barashize pe abantu barashize n'ibintu turabivamo duti naho hatangiye kuvuka ari ikintu cyo gusabira abantu. Nibwo navuga ati kuvubu rero misa tuzaturangiza misa tuvuga isengesho ryo gusabira abarwayi. Ni isengesho nize mpabwa amasakramento ngo
manuhoroganga byose ugiteka bakamera tatakambira rwe tugira ngo bagire impwe bamara gukira bazaze gushimira mu kiriziya yawe buri singisho buri misa twarangizaga misa dusabira dusaba ngo icyo cyorezo gihagarare nyuma y'ukwezi rero icyo cyorezo cyarahagaze ariko zigira nibaze se ni abakristu bagihagaritse kubera amasengesho yabo cyangwa ni abaganga ibyo ari byose havutsemo umuhamagaro wo gusabira abarwayi navuze nti nubwo iki cyorezo kirangiye kuva ubu ngubu tugiye kujya dusabira abarwayi ndi muri karisimatike hari abantu bagiye basaba ingabire yo gusabira abarwayi tuburiru nibaze abantu basabye ingabire yo gusabira abarwayi nibaze dukora umwero ni kuko ibi bintu ntibigomba guhagarara nuko baje noneho baza ari abantu umunani nanjye mu wa cyenda tutangira kujya dusabira abarwayi buri wa kane bakaza tukabatega amatwi bafite indwara zikomeye noneho ku wundi wa kane tukabasabira nabikoze imyaka ine 87 kugeza kuri 91 ubwo rero twarabasabiraga bakagenda nyuma y'ukwezi bamwe bakagaruka bati urabizi twarakize nari ndwaye umutima muganga yambwiye ko wakize naribwaga mu nda narakize abandi ati nari ingumba none dore ndatwite biza bigaragara ko isengesho ryacu imana ryumva noneho ubwo muri 91 mu kwezi kwa gatandatu nibwo noneho hiyongereyeho ibyo kumenya abakize byaje bite rero ubwo urumva turi gushimira imana turangije misa twaricaye turi gushimira imana mu mutima ngiye kubona mbona ukuguru kuza mu kirere nk'inzoka kwihuta noneho nshaka no gusubira inyuma ariko urumva twabaga kuri mu mutima ukuguru ahagarara hehe ngiye kubona mbona guhagaze imbere yanjye nk'uko nguko numva ijwi rimbwiye mu mwana uku kuguru ni ukw'ibumoso munsi y'amano nyirako hamurya nk'aho ari ibisebe ariko nta bisebe birimo bikuba kuragiye mbona agahanga kazungurira mvuga ijwi rimbwiye ngo umuntu urwaye isereri noneho mbona agatuza kari gusimbuka imbere yanjye nta shati yari iriho kari agatuza kambaye ubusa noneho mvuga ijwi rimbwiye ngo umuntu urwaye umutima noneho mbona akaboko kagenda kagaruka numva ijwi rimbwira ngo nyiraka akaboko ababara mu nkokora biragiye aho mbona ikibuno cyuzuyeho amahere kibiranduka noneho kibaro aho numva ijwi rimbwira ngo nyiracyo ntashobora kwicara ku ntebe mbona inda y'umugore itwite iraza yabaye nk'izamuka hano ku bibero byanjye mbona ari inda y'umugore utwite noneho iriho umweko w'intuza w'icyatsi kibisi noneho birangiye hari umva ijwi rimbwiye ngo ingumba itwite ibaze n'ibizabyara neza noneho numva ijwi rimbwiye ngo umuntu uri aha ngaha uvuga ngo gusenga no kudasenga byose ni kimwe aho ntekereza ko hari ikindi cyaza mbona ntakije ahubwo urumva kuko byari ibintu binyadutseho ntamenyereye ariko kandi twari turi gusenga nibwo navuze ariko ntari umuntu waba uri aha ngaha ufite ikirenge cyose nahise mbyemeza nashakishije ndetse hari umuntu waba uri ahangaha ufite ikirenge cy'ibumoso munsi y'amano akaba yamurya nk'aho ari ibisaba ariko nta bisaba bihari umugore ati ndi hano ati naje ntakozaho reka ndagira wumve abanza kugira ubwoba ariko ati yambaye ati ndakize ati naje ndakozaho ndetse hari umuntu waba ufite isereri mbivuga bati ngewe se njya ngenda ndeba imbere ngenda mbiga muzunga kubera isereri mbese umutima arabyemeza w'inkokora ati yampaye ati ndanjye ndakize bose ndababona noneho ubwo uwanyuma washimishije ni wa wundi bavuga ngo gusenga no kudasenga byose ni kimwe ubwo no gukira ku mutima ese kuki uri kuvuga gutyo ati ngewe mfite umwana muganga avuze ko azaca akaguru kubera igisebe kiriho noneho ati mwana atubwiye ngo umwana kiramukwemera ko ababyeyi ngo umugabo wanjye azaza ati mvuze ku mugabo arantarutsa ngo ntaho ngiye ngo umupadiri ushinyagura ngo umwana n'uwanjye bazagace ngo noneho ngiye no mu masengesho ati noneho ubwo abandi basengaga njye navuga ngo gusenga no kudasenga byose ni kimwe kuko ubwo umugabo wanjye yanze kuza umwana wanjye ntashobora gukira noneho ntacyo byitegereze urebe
aragenda nyuma y'imisi itatu cya gisebe cyose cyari cyumye akaguru ntibabaye bakigaca byari nubwo twahise tuba tuti ingabire nshya ije mu isengesho ryacu